Reka nongere mbekaze abakomeje gukurikira channel yacu Rwanda Movie. Dutangiye igice cyacu cya gatandatu, tubona wa mukobwa na wa musore bakundana rwose bari gutembera, baje guhura n'uriya musore wundi, atangira kumubwira ngo: "Mukiriya, mukiriya, ko wabuze, byagenze gute? Waburiye he?" Urabona rwose umukobwa yatangiye kwisobanura ngo: "Hari aho narindi. None uyu ninde muri kumwe?" "Uyu ni umukiriya mugenzi wawe." "Oh, ni umukiriya mugenzi wanjye? Njye kuki tutigeze dutemberana mu muhanda n'umunsi n'umwe?" Urabona rwose umuhungu byaramushobeye, abura uko abigenza, atangira kunama rwose areba hasi, abura icyo yakora. Urabona rwose ntabyumva, arakomeza areba uriya muhungu rwose, abura ikintu yakora. Umuhungu yakomeje kubasomera rwose, ababwira ko bataberanye, amubwira kureba ibishati yambara, none ngo ni umukiriya wawe. Umuntu utazi kujya no muri jimu koko muratemberana mu muhanda? Tekereza neza umenye icyo gukora. Urabona rwose wa muhungu yahise amufata akaboko ngo bagende. Urabona umukobwa ntabwo yabyishimiye, ariko urabona bageze mu rugo, wa muhungu yahise atangira amubwira: "Ariko umfata gute koko? Buri muhungu wese ngo duhuye ni umukiriya wawe. Ni igiki ntaguha? Ni igiki gituma ni iki gituma ukomeza kujya muri bariya bagabo koko? Nzakora iki kugira ngo ubareke?" Umukobwa yariyumviriye, amaze kwiyumvira aramubwira ngo: "Nabikoraga kera, ariko ubu narabiretse rwose." "Warabiretse? Ariko wabiretse gute ko ubu mbeshya? Ntabwo nakubonaga ukuntu wamubwiraga, ni nkaho wamushakaga." "Ariko abakobwa b'iki gihe mwabaye gute koko? Njye niyemeje kugukura ku muhanda, ariko wowe urashaka kuwusubiramo koko? Ni ukuri mbabarira, ntabwo nabyumvaga neza rwose, mbabarira." Turabona rwose wa muhungu ari mu muhanda, biragaragara yuko yacanganyikiwe rwose. Haje kuza umusore bahurira mu muhanda, aramubaza: "Nta mukobwa wabonye? Nta mukobwa wanjye wabonye?" Uriya musore baje guhura ni wa wundi bari bahuye rwose amubwira ngo ko ari umukiriya wiwe. Yaje amubwira ngo: "Uriya aka kanya yamaze kuba umugore wanjye. Ubwo rero nimba ubishoboye wamureka rwose, kuko ibyo yakoraga kera yarabiretse, ubu ni umugore wanjye. Ngira ngo uranyumva neza. None nimba ari umugore wawe, uri kugira ngo mbigenze gute?" "Uriya ni ikimenya bose, nta muntu adaha. Ubwo rero nimba ari umugore wawe, ubwo nyine bigumane, ariko umenye yuko uriya rwose ni uwa buri wese." Ngo ni uwa buri wese umugore wanjye? None uri kugira ngo nkubwire iki, musore? N'ubu ngubu umuhamagaye kuri telefoni rwose ko yahita aza, upfa kuba ufite amafaranga, nta kindi. Wowe rero urakorera ubusa rwose. Ngo ndakorera ubusa? Okay, ndeka dukine agakino. Reka dukine agakino, ubimfashemo rwose, maze menye ukuri. Umenye ukuri? Okay, nta ribi. Njyewe rwose ndamuhamagara kandi ndayirazamo rwose. Urabona rwose umusore wacu yakomeje gutembera. Agenda yumvira, ntabyumva rwose, ntabyumva, ntazi icyo yakora. Turamubona hariya yahuye n'abasore batatu, yahuye n'abasore batatu. Urabona ko yari afite amazi, yari avuye kugura amazi, bahise batangira bamuseka rwose, bavuga uyu ni wa musore rwose uvuga ngo turekane n'umukobwa wiwe. Yarabumvishe ariko abura icyo yakora, arituriza. Bakomeje kumuseka, bamuvuga rwose, bamubwira ko ari nta kigenda, ashaka kwihererana umukobwa kandi atamukunda. Urabona umusore rwose ikimwaro cyaramwishe ku buryo yendaga no gukubita aya mazi hasi ngo yiruke. Yarikomereje ariko bigaragara yuko ababaye rwose, nta kuvuga. Bakomeje kumuvuga rwose, ariko we yahisemo gushyiramo agatege arihuta. Mbibutsa kuza kureba igice cya 7 turabagezaho mu kanya karaza kuza, mwibuka no gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye muri kumwe ni Birasa Official. Ciao ciao.